Social media, ndababwiza ukuri yuko zizarikora. Umuntu aragenda akabona abakobwa bisize za makeup, bakoresheje inzara, akumva nawe arabirarikiye. Ntabwo ariko ibyo bintu bihwanye no kuba wabura ubuzima bwawe, kubera yuko burya icyaha cy'ubusambanyi ni icyaha cyica, ni icyaha Imana yanga urunuka. Ushobora kuvuga uti: "Njyewe rwose ndi umurame, ndetse mbikoze kenshi nta n'icyo nabaye." Ariko burya hari abantu bapfa bahagaze, bakarindira gusa umunsi bazapfiraho burundu. Imibiri yacu mu insengero za Mwuka Wera utuye muri twe. Rero niba hari ikintu ubuze mu buzima bwawe, senga Imana uyisabe yuko yaguha umugisha. Niba nta kazi ufite, ukakabona. Niba na business bitagenda neza, bikagenda neza. Kandi ikindi, ntabwo ukwiye kurarikira ibintu udafitiye ubushobozi. Niba ababyeyi bawe nta mafaranga bafite yo kubikugurira, niba nawe.